Mure duhite dutaha birabitunganye. Yesu abahe umugisha. Amen. Amen. Reka dukomereze amashyi twese abari aha. Dore urukundo rwatumye mfera ibyaha byanjye yabihamba mumva maze arazuka bambuze naze nagaruka nzamushimira ibyo dore urukundo rwatumye mfera ibyaha byanjye yabihamba mumva maze arazuka bambuze naze nagaruka nzamushimira ibyo abaye umunsi satani aratsindwa ntiyaheza Yesu mu gicuro nuko arazuka urupfa rutsinze none ari mu ijuru iburyo bwa se dore dore urukundo rwatumye mfera ibyaha byanjye yabihamba mumva maze arazuka rwambuze naze nagaruka nzamushimira ibyo hazaba umunsi tuzumva w'impanda arabagira n'ijuru ryose Yesu ubwo azaza mu bwiza bwe bwose azima ingoma umwami wanjye dore dore urukundo rwatumye mfera ibyaha byanjye yabihamba mumva maze arazuka bambuze naze nagaruka nzamushimira ibyo abamwemera tumukomere amashyi Yesu umwana w'Imana nubwo ataragaruka tumwongere amashyi ariko ari muri twe Amen. Amen. Turavuga ishimwe ryawe turavuga imbaraga turavuga imirimo iyo twakubona turavuga we turavuga ishimwe ryawe turavuga imbaraga turavuga imirimo iyo twakubona nyine wowe ntuhemuka kandi ntukoze isoni ntabwo ikuzuma ntaya gukura wowe wowe ntuhemuka kandi ntukoze isoni abikuzo mana ya gukura bikwiye tumukomere amashyi Yesu umwami ninde mbarize ukwegereye ngo hari soni yagukojeje nimba ntazi umuhobere rwose turi umunyamahirwe aha ntawakwiringiye imana bimuhemukire
Yongera amashimana idahemuka. Hallelujah. Yes, mwami. Nimwicare ku ntebe zanyu tuganire. Abafite Bibiliya dushakire muri turebere muri Yakobo. Rwandiko rwa Yakobo. Urwandiko rwa Yakobo igice cya gatanu umurongo wa cumi na gatanu wa cumi na gatandatu n'uwa cumi na karindwi n'uwa cumi n'umunani cumi na gatanu baravuga ngo kandi isengesho ryose ryo kwizera rizakiza umurwayi umwami amuhagurutse niba hari umurwayi uri aha umwami aguhagurutse mu izina rya Yesu aha murabyizeye muvuge haleluya njyega ni uko nzasengera abarwayi ko biba birangiye rwose uwizeye ahita akira utizeye agataha n'indwara ye aba yanze none se tugire gute kandi naba yarakoze ibyaha azabibabarirwa ukeneye imbabazi uyu munsi ni Yesu ngo Yesu amubabarire mu izina rye cumi na gatandatu baravuga ngo mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe musabirane musengerane kugira ngo mukizwe gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete utu tuntu nimba ari dutatu cyangwa nimba ari tubiri ndaza kudusobanura nina kutuvugaho ninabyibagirwa mu ngarure mbivugeho gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete utu tuntu ni dutatu gusenga gukiranuka umwete ibi bintu ari bitatu ndaza kubivugaho cumi na karindwi akavuga ngo dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe vuga ngo nkatwe mbere kwegereye ikiganza ngo umeze nka Eliya neza wagira ngo baso baravukana rwo wagira ngo uri impanga ya Eliya neza wa mpanga we ya Eliya dore Eliya yari umuntu nkatwe asaba cyane ko imvura itagwa imvura imara imyaka itatu n'amezi atandatu itagwa aha mu mwuka biravuga iki hari imvura mbi ibigomba guhagarikwa mu mwuka haba n'imvura nziza ibigomba kumanuka cumi n'umunani arongera arasenga nuko ijuru rigusha imvura ubutaka bumeza imyaka yabwo muyumvire haruguru yasenza yihagarika none hano cumi n'umunani yaravuze ngo arongera arasenga nuko ijuru rigusha imvura ubutaka bumeza imyaka yabo hari imvura ahagarika hari n'imvura ahamagaza mbere y'uko njya kuri ibyo nari mvuze ibintu bitatu njya kubabwiraho munyemerere mbanze mbahira isomo vuga ngo Eliya yari umuntu nkatwe reka mbabwire amakosa ya Eliya rero kugira ngo umenye ko Eliya ari nkawe reka mbanze mvuga amakosa n'intege nke za Eliya Eliya twubaha Eliya twumva Eliya wakoze biriya Eliya igihangange cyahindisha umushyitsi Isiraheli yose ariko bibiri iremeza ko yari nk'abandi baturage bose
biki gihe b'i Rwanda bo muri Congo ba Uganda ba Kenya Eliya yari umuntu nk'abandi bose ariko hari imbaraga zijya zihindura umuntu wari usanzwe agahinduka udasanzwe reka mbanze nababwirira bari ahako umugambi wa Yesu intego ya Yesu ruta izindi si ukubakoramo ibikomeye si ukubakorera ibikomeye ahubwo ni ukubahindura bakomeye akaba ari mwe mukora ibikomeye turabyumva tuvuge haleluya ikindi namenye kijya gituma abakizwa badahinduka agahora ari bagoyigoye abantu badashobotse badahinduka badakomera batagira gute reka naco nkivuge nuko amasengesho ya nyumeshi aba ari amasengesho yo guhata Imana nkorera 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 or ayo si Imana ikunda ayo iyakunda ku bice 30 hari ayandi ikunda ku bice 70 naya na amasengesho avanga nkoraho nkoramo nkoraho bari njye ukoramo bari njye ukoraho apana guhora nkorera nkorera ngo nkoraho nkoraho usenga ngimukorere n'usenga ngimukore ntabwo bangana bazarinda bapfa batananganye iyo usenga gutya intego y'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo nuko abizera bose ibahindura ibitangaza suko ikomeza kubakorera ibitangaza irashaka ngo ibahindure ibitangaza ari mwe mukora ibitangaza Yesu ajya kuva mu isi icyo yavuze mu masezerano Yesu yatanze nimba ari 20 nangahe ajya kuva mu isi ibyo yabivuzemo yaravuze ngo mwuka wera naza azabahindura ibitangaza ngarangiza aravuga ngo guhera ubwo muzakora ibitangaza ngo nk'ibyo Yesu nakoze ngo mukore n'ibindi njyewe ngiye ndakoze ariko igitangaza aho abantu gutakamba bamwishuza ngo tugire bya bitangaza dukore ibitangaza bumva ko ari uko tuguma tuvuga gusa ngo dukoreho ibitangaza ndashaka ko uyu munsi mvaha mwabaye ba Eliya mu izina rya Yesu bagomba gukora ibikomeye ari mwe mubikora nta mana yabwiye Eliya ngo manura imvura nta yabivuze ni Eliya wabivuze nta mana yabwiye Eliya ngo hagarika imvura ni Eliya wayihagaritse nta n'imana yabwiye Yosuwa ngo hagarika izuba yarihagaritse atanayimenyesheje n'imana yite hejuru yarahagaze kubera iki kuko akorana nayo kuko agendana nayo kuko yomatanye nayo ni usigara akora nk'umwambasaderi uhagarariye Imana ahitararahari Imana irashaka ko ahitari wanya rimwe muhagaragara muranyumva tuvuge haleluya Eliya uri ukomeye ndashaka kubwira ko Imana mukanya gati guhindura ukomeye ariko igukuye muworoheje uteye ubwoba niyo mpamvu navuze ngo ndababwira mu mwuka itumye ajya kwiyahuza igi ahubwo isubiza inyuze mu zindi nzira reka nkubwire nunasenga nabi Imana ko ari data izagusubiza ibigukwiriye nakare n'ubundi niyo dusenga kenshi ntizisubiza ibyo twasabye cyangwa se ibyo twifuza cyangwa se Imana tuyisaba ibyo twifuza tukayisaba ibyo dukenye ariko ikadusubiza ibidukwiriye kigendera mu murongo wasengeyemo iyibona atari wo ihita isubiza gusa mu bigukwiriye ikareka gusubiza ibyo ukenye n'ibyo wifuza igasubiza ibigukwiriye niyo mpamvu ushobora kuyisaba ikintu ikaguha igiturutse hariya wasabye icyaha ikaguha icyaha hariya bene uko wisabiye kugupfa ikakuzanira imitsima niyo marayika yamushyira ibiryo aramwambwira ngo byuka urye kandi unywe Eliya Eliya abyutse arazi inzara irahamwicira n'amakakama y'igiti none wasanga umutsima urahari inyama zirahari Eliya arabyuka ararya
Eliya undebere umuntu wagiye kwiyahura no kwihisha ariko Imana kuko idahishwa aho Eliya yagiye hose Imana yarahabonaga ubushize nabwiye ko Imana yamugenerasiyo itabaho buri munsi umutsima n'inyama kandi akagemurirwa n'iki n'ibikona kuva nabaho nimba ari ibintu nzi bigira merwe inyama ibikona nibyo bya mbere ariko iyi Imana yabishatse izifungamerwe y'ibikona ikabihindura intumwa nziza zigemurira abana b'Imana Imana izakoresha abakunda amafaranga kugira ngo aribo bakuzanira amafaranga ikoresha ababikunda kugira ibyo bakunda ari byo baguha iyo yabishatse irabikora iri ni ikosa ribi cyane kuryama ngo igiti kizamwice ikindi irindi kosa Eliya yakoze Eliya umuhanuzi w'Uwiteka Imana wamanuye uhagaritse imvura ikemera akamanura umuriro ukemera agashaka agarura imvura iremera ariko ngasome ibarwa y'umukecuru yamwandikiye Yezebeli ngasome ibarwa y'umukecuru Eliya yinjira ishamba baramubura Amatize Imana te Eliya Eliya uri waroye he ati ibarwa nyarukecura nyandikiye sinayihagarara imbere ninjye ishamba Eli wisabagabo bangana gutyo none umukecura aragwahamuye witaye mu ishamba Eliya ati rwose ibarwaye sikintira kumuriro wahehe wahehe iyo umuntu afite ubwoba ko azabona nibitabonwa ndebera Eliya guhunga Yezebeli umukecuru umwe kandi Imana yaguhaye imbaraga zo kwica abagabo 850 ariko umukecuru umwe aranditse uratorotse winjisha ni igitangaza gikome mbwirirwe kwegere ngo Eliya yari umuntu umeze nkatwe ariko Imana iyo yatanze impano zayo ku muntu ntigize imwambura nubwo Eliya yari ameze gutyo yarahungaga agahungana amavuta yahungaga agahungana izo mbaraga iwe ntamenye ko azifite ariko Imana yo akaba ari izibona habe n'abantu bari bazimuziho Eliya we ntabyazi reka mbabwire ibyo uko bimeze n'uyu munsi abakizwa benshi muri isuzugura cyane ariko uwabaha ngo mutega amatwi mwumva abadayimoni iyo babavuga babazi nk'ibitangaza bitegerwa nibo bazi gukomera kwanyu kuko niyo bakubona uvuye guterana babona ari umuntu ugendera hagati y'amagare n'amafarasi byakumuriro babona ari umuntu ufite ingabo zimukikuje kandi zifite inkota zitavino noneho bakibaza uriya mukobwa n'uw'i Rwanda cyangwa avuye mu ijuru aza guterana ariko wajya kumva ibyo wivugaho wewe nabo bakumirwa ngo ukunge nta kigenda ngo bigize gute gute iyo aba badayimoni bavugaga ngo mwumve ngo bababwire icyo babaziho n'uwari guha mikoro shitani ngo abavuge icyo baziho kuko umuntu usenga ntamubona nk'umuntu usanzwe wino muri Afurika ashaka abari umwana w'umukobwa usenga muto imubona nk'umujeneral uhagaze mu karere kose ka Afurika ashobora guhagarara agasenga ari umwana w'umukobwa ijuru rigahungabana rigahaguruka ukuzima umwotsi ugatumuka kugeza ubwo abadayimoni na satani bibaza ibyabayeho bakavuga ngo hari igihangange mu isi cyatubujije amahoro waza kureba icyo gihangange ugasanga ni agakobwa na mudugudu ntakazi ariko igitangaza kazagahagurutse ijuru abadayimoni bose bakabura iyo bakwirwa
kubera gusa ko yamenye ibanga ryo gusenga no kubaha Imana. Mbwira urikwegereye ngo niwubaha Imana izakurutisha amahanga yose. Munyemerera bari hano tuvuge ngo haleluya. Niko ako mana yanjye. Umugabo umwe rero ni umugore yagiye mu iyerekwa ajya mu ijuru, ndanamuzi, yakirizwa rimwe n'abapapa wanjye, ni nawe watumye babatizwa bakava muri katolike bari baranze. Kubera ibyamubayeho ngo babirebe bahitamo kuhita babatizwa, ari uko Imana yaje kumwisha imujyana mu ijuru iminsi ine bari mu butayu, ibabuza kumuhamba no gutaha bamugumanaho. Uru rubavu rwabora bagahindura bakaryamisha kuri uru rwatangira kuja kubora bakubika inda yagira gute bakamugarika iminsi ine barwana gusanga tabora. Imana yabwiye ngo muguma ntimuva hakugeza yongeye agahaguruka. None bararuha bene ucitse indeka bwatere kwemewe ko atangiye kubora. Twataje tukabwira abandi byabaye, abandi ati ngaye wibeshaho haguruke, yavuze ngo hagurukira mwicira nzira. Bagumaho umunsi ugira kane babona afunguye amaso arabareba, ahita areguka aricara, bashaka amazi bamumanura kwegeza baja kumuhagira, hanyuma bamuha amazi bamuha n'utuntu arabyuka imbaraga zigarutse aricara. Ababwira amakuru yaho bamutwaye, aravuga ati kubera ko barambwiye ngo niwe warushaga aba bose kwinangira no kutemera umubatizo n'umwuka, niyo mpamvu ari wewe twabikozeho kugira ngo tukujyane tujye kukwereka ibyo ugomba kubwira abantu ugaruka. Bamutembereza mu ijuru agerayo ahantu hose. Ariko icyamutangaje, ibintu bibiri nkunda mu nkuru ye iyo bapapa babivugaga, nuko azamutse agiye bamweretse umubiri w'aho usigaye n'imibiri y'abandi, ngo akabona umubiri we ni urugondo ruri nko mu icukiro mu iyarara, akabona n'iki kintu kirahe urugondo urunuka ruboze. No kugira nyuma y'iminsi ine ngo bamugarure, bamweretse ko bagiye kumusubiza muri bya byondo kandi ari umubiri we, afata imiryango yo mu ijuru ati nkavangange nsubire he, nsubire muri biriya byondo, muranyishyira aha sinsubirayo. Abandi ati tugenda ntiharagera, we banza ujye kuvuga amakuru y'ibyo twakubwiye. Icyo ni ikintu cya mbere cyantangaje, cya kabiri cyantangaje kuri we. Noneho ngo mu ijuru bamwereka iyo bagiye gusenga n'iyo bagiye mwivugabutumwa n'uburyo, ngo reka tukwereka bubaha Imana uko bameze. Abona isi yose n'umwijima, bene urya umuntu atabona ni imbere ye. Hanyuma ngo ariko hakagaragara nk'udutara nk'utu twaka ahantu, ngo baramubwira ngo uriya mwijima bariya ni abatuye isi b'abapagani, turiya dutara ubona twaka bariya ni abamenye Yesu bamusenga bamwubaha, niba ubona ari amatara aho umuntu ari waka agahita yakira ko gace kakagira urumuri kubera umuntu umwe, ariko ngo akabona ari itara rimwe. Icyo ni icya kabiri. Cya gatatu cyantangaje, bamwereka none mu ijuru akabona aragenda agoswe n'abamarayika bafite inkota n'amababa. Ngo arangize ngo aratongana. Kubera iki? Hano hantu hataba ibibazo, aba bose bangendaho, ariko mu isi nkazangenda njyenyine mu misozi nubika ibintu biteye ubwoba. Aba se hano n'abiki kwi bataturindiriri? Ngo baramubwiye ati okay, reka tukwereke wowe uriri yepfi wanyu. Ngo bamumwereka agendana abamarayika babiri ku ntugu ze, umwe areba imbere undi areba inyuma bafite inkota. Ngo barangize aramubwira ngo ni kuriya basenga bose kwisi n'abamenye Yesu bose bakijijwe. Umuntu iyo yakiriye Yesu Kristo duhita tumuha abamarayika babiri ku ntugu ze, ureba imbere arwana iby'imbere undi akarwana iby'inyuma. Ati aba urabahorana wababonye? Aravuga ati murambeshe, mbaboneye aha nzangenda njye nyine.
Aramu ati baba kuriho nono ngo arangiye tureka tukwereke uburyo uzawiri umunsi wose ugendana nabo baramumwereka wagenda bamuhagaze ku nduguwe aha nono ngo yashima imana yasenga imana yabadafite ubwo ngo bakarebana bagakubitana mu maboko ni muyakubitane mu izina rya Yesu ko mufite abamarayika bagakubitana gutyo bakavuga ati uyu munsi arasa neza aborinze borinze benuyo ngo bwaca babona umukizwa ubafite ngo benshi niko bari bameze bamwereka benshi babafite ngo ariko buzu y'ubwoba bahahamutse baza bagenda batitira ayiwe ndafawe ayiwe ibyo ni giki ayiwe yinjangu iransigara ayiwe biriya biragira gute ngiyo babonye umukizwa barinza akagira ubwoba ngo bajya barebana bombi bababaye bafunze isura ngo bajya kugenda gutanga ripoti ya buri munsi ngo bakavuga ati rwose umuntu turinze nta kigenda rwose nta kintu turinze kiraho ngaho turahari ariko afite ubwoba burenze uko bavuga babona noneho umuntu watinyutse umukizwa ngo bakakubitana amaboko bakavuga ngo uworinze yorinze bene uyu mugore alalamfariga muvuge ngo haleluya mbwirira ukwegereye ngo ugire ubwoba bw'iki ko bahari urashaka ko bazajya bajya gutanga ripoti bakugaye cyangwa ko bazajya batanga raporo bishimye iyo barinze umugore wapanditse shaba mugera akavuga ati rwose nta kigenda ni ikigore cyananiranye kiranga ariko iyo babonye umugore udatinya akubitwa n'ibibazo agahagarara ku maguru yo kwizera akavanga n'ubwo imiyaga ihari imiraba ikaba ihari nta cyabuza ko abayuda batabarwa bazatabarwa ngo bakishimira abantu baturi ibyiringiro bibarimo by'ibizaza bitaraza iyo bumvise umuntu aravangwa ejo hanze hazaba ari heza kubera ko namenye uwiteka bararebana ngo bagaseka bakavuga ati uyu yarahishuriwe amaze kwisobanukirwa ariko iyo abona umukizwa urira ngo ubuzima biranze ngo ibintu biracitse yaba bagiraga inkoni ngo bazasiga bakubise ngo bacijemo inkoni uzi kurindwa na marayika watumwe n'ijuru kandi apana umwe babiri warangiza ukagira panike nk'umuntu utarigeze kugira imana babwire ngo imana ndikunda abayizezwa n'ibyo yakoze imana igitangarira abayizezwa n'ibyo izabakora itarabikora bakabitegereza ukagira ngo ni ahantu basize babibitse ariko ni ahantu babyizereye mu mitima yabo abimana irabemera turi kumwe tuvuge haleluya okay. Eliya wariye amakosa yose niwe Eliya wagarutse amaze kurya umutsima marayika arambwiye ati Eli uryamye ngo uri umugabo wo kwicwa n'amakakama y'igiti n'urwego levo ugezemo mu mbaraga z'Imana uzi ku ijuru ryagushize mu bihangange byo kwizera kugeza ubwo weri gushyira ku rwego rumwe na Enoki gusa ijuru ryaguteguye nk'umugabo uzagenda mu ijuru adapfuye none we ugeze ku rwego he wisabira gupfa none wishwe n'amazizi y'igiti amakakama y'igiti ngo arangize aramubwira ati wari uzi ko ukirimo imbaraga n'amavuta bibasha kwimika abami bikimika abahanuzi bigasiga biremye amateka muri Isirayeli ugasiga ukoze ibitangaza ukagenda nk'intwari iherezo ryawe ririmo amagare n'amafarasi byaka imiriro bizagutwara ndebera ngahe gira komparezo ukompara urupfu rwo kwicwa n'amakakama y'igiti
urebe n'umugabo wateguriwe amagare n'amafarashi periganze ukwegereye ngo kutimenya biragatsindwa Eliya arirebera mu gihe kwicwa n'amakakama y'igitari guhanuka ijuru ryateguye amagare n'amafarasi byarahanutse birahari bigomba kumutwara ariko ibintu arimo biteye ubwoba nigo rwego rero abakristo barimo uyu munsi wa none icyo bagizwe ntaco baratora iby'Imana ibategurira hano imbere yabyo ntabyo bumva biri ku rwego rwo hejuru rukomeye ariko ntibabyumva kuririmba kakaririmbo shaho intoki zavuye muri piano kubimenya nibwo buzima bitsama horadashira kubimenya we kubimenya nibwo buzima Fisama horadashira kugira gute kubimenye kubimenye nibwo buzi bigatuma ngira amahoro ngaha babimenye ni mukomere imana mashi Eliya we ijuru ryateguye amagare n'amafarasi kugenda mu cyubahiro kirenze ibyubahiro by'ababayeho bose none wowe wisesetse munsi y'igiti ngo arihugwa mbega igitangaza we niho marayika ambwiye ngo vaho sohoka vuba genda uje kwimika Yehu uzakira inkota ya Yehu azahure n'umwami w'i Samariya namusimbuka azahure na Elisa uzasigira amavuta yawe urashaka guhamba gupfana ayo mavuta uyasige munsi y'igiti utayasigiye undi mugabo uzagusigarira wowe utuntu dutatu nababwiye nasomye muri Yakobo dutangaje twari umwihariko wa Eliya ari we nshaka ko tuba umwihariko wabashaka gusenga bose muri iki gihe nimba ushaka Imana no gukora kwayo ngibi ibintu bitatu Bibiliya yavuze ngo gusenga kumukiranutsi kugira umumaro yasenganye umwete deja havuzwemo gusenga havugwamo gukiranuka havugwamo umwete ibi bintu ko ari bitatu nibyo nshaka ko mwumva uyu mugoroba nimba ushaka ubuzima burimo impinduka nimba ushaka ku Imana reka mbabwire aya makuru njyewe nemera Imana by'ukuri ko kwizera Imana byagukomeza bingana n'umuntu wigiye tazini kubaha Uwiteka byagukomeza bigatumaho ubaho mu buzima bumeze nk'ubw'umuntu wigiye havadi n'ahandi bigakunda kuko harabiga ugasanga ayo mahirwe na nubwo yize ibintu bihambaye ariko abuza ndabazi nge biza ahantu hakomeye ariko ubuzima bubahindukira ubusa z'umwana wa ministre wize mu Bufaransa amashuri ya mbere y'Abafaransa ariko ubuzima bwaramucanze sinza agahinda yagize sinzi ibyamutera ruhankura umugagira gute bamuriza indege baramwirukana ngo agere no muri Afrika aba mayibobo muzindi zose ku muhanda ni wabagatinya gutahayo akarara mwikanivu ariko aho nemerera imbaraga z'Imana bukeye aza kugira amahirwe mama we akunda gusenga cyane nubwo ari umukatolika cyane ariko agira umwete wo gusenga hari abakatolika b'abanyamwukaga babaho b'abanyamwuka pe bakataje mu isi y'umwuka umunyamwete agera igihe none atangira kuza kudushaka ngo dusengane nawe turasengana tubwira ikibazo cy'umwa timushakisha umuzane hanyuma duhure hano mu rugo tumusengere turahura tuza gusengana n'uwo musore tumubwira amakuru ya Yesu Kristo wabambwe w'i Nazareti
ko yamuhindurira ubuzima akamumara inyota kirukano inyota y'urumogi n'ubusinzi n'ibindi byose akabyirukana muri we. Umuhungu aza kugira amahirwe imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana ziza kumukoraho ngo zimukoreho, yakira agakiza agira ngo ni imikino, ajya gusanga umwuka wera yamufashe yamukozeho, gusubira mu muhanda biramunanira, icumweru kimwe nta nzoga, icumweru nta rumogi, icya kabiri mana yanjye nta kintu kibi nabonye mu isi ijuru ko kubona umunyabwenge wize cyane ariko wabaye mayibobo, aba mayibobo mbi kurusha batarize, kuko iba ari mayibobo ifite amarojike menshi ugasanga rero yaracanganyikiwe kurusha izindi, izindi zo zigira n'umunyenga mu ikanivu ariko nta munyenga kuko amarojike aracyariyo. Hanyuma rero agira amahirwe Kristo aramwifatira ngo arangize, umuhungu agenda ahinduka ahinduka, buri gihe mu cyumweru twarahuraga rimwe tukaganira tugasengana, buri cyumweru rimwe tukaganira tugasengana, buri cyumweru rimwe umuhungu arahinduka, aho ngiye hose mu biterane ngiye kubwiriza hose twarajyanaga ibintu bene ibyo bene ibyo bene ibyo bene ibyo, arahinduka atangira guhamya ibya Yesu, umuryango wari waramukuyeho icyizere, mama watangira kumwizera, bashike baramwizera, bene baramwizera, ibintu bigenda bigaruka, abera baramwizera, bigerege atanga temanyaje agenda zitanga birazamuka, agera ahantu basigara bamwiyambaza muri za kaminuza zose nyinshi muri aka karere, iza Butare yagiyeyo, iza hano Kigali yagiyeyo, izi Bujumbura yagiyeyo, izahe yagiyeyo, henshi yagiyeyo ngo buce. Umuntu aramwe ati ariko se wagiye na Amerika ukajya guhamya ngo se birashoboka? Ati hari conference, ajya muri ambasade. Ati hari conference, bambwiye ngo nje shaka kujya kubamo kujoininga nkagira mu ijambo. Iri he Amerika? Ari kumureba amaso ye nubwo yakijijwe, ariko amaso ntarakizwa sawa sawa, iminwa ye yarashishutse, ibyo tibishaka kugaruka. Umurebye uhita umusomamo musome ibiyoga n'ibindi bintu. Noneho muri ambasade bakamureba, wowe? Ati njyewe. Urashaka kujya muri conference tubwira ubuzima bwawe wabayeho gute? Ahubwo atoka njyewe nabaye navutse uku nagiye kwiga aha nagize gute ndu nta mayoga wanyoye. Ati hatavuyemo n'imwe zose narazinkoye, nta biyobyabwenge wanyoye. Ati uko bingana byose urumogi mu mazina yabyo byose zakoka ibiki nimba sinzi uko yabimbwira byose narabinkoye. Warabinkoye? Nti narabinkoye cyane. Avuga imyaka yose nabinkwereye mu Bufaransa, nabinkwereye mu Bubiligi, nabinkwereye muri Afrika, narabinkoye no mu mihanda narabinkoye nabayeho. Niyo ushaka? Ndashaka kujya itazi ni guhamya kubwira urubyiruko rw'Abanyamerika ko Kristo ari umwami agira neza. Ngavuye muri ambasade ahita mukubitiramo visa y'imyaka icumi yahise ayisohokana kubera agakiza yari afite, si ka kandi ko kujenjeka ikintu akivuga mu izina uko kiri, kunywa gusa nta nimwe ntangoye muziba. Abazungu bagahita barebana urumogisi rwonyine narwo naranarwitera. None ushaka kujya Amerika? Ndashaka kujya Amerika, nahuye na Yesu, nabo ngo bareba nabo barumirwa bonyine babonye ibibaye. Reka mbabwire uyu munsi ni umugabo ufite icyubahiro wubashwe mu bantu, ngagere tazi n'abantu batangira kumwaka meme wagize amahirwe wageze Amerika, wareba uburyo nawe ugumino ukirefiza ukabi impunzi, njyewe mbeshe mpunzi yiki, njyewe impunzi yiki, naje kuvuga ubutumwa aho buzarangirira nduri ndege nsubire, njye waje mwivuga butumwa mbeho njye kuba Amerika mbeho mpayingira gute? Ninashaka kubayo nzajya yari Imana ibimbwiye, kandi ibimbwira nzagenda mbwira abazungu Imana imbwiye kuja kuba Amerika, kandi ntibazangarura nzahita ngenda, ariko itabimbwiye ntaho njya nzasubirayo. Yahise akora ibyo biterane ngo arangize arura indege arigarukira.
Amerika baramugaye abandi umva yarabimbwiraga ariyo nkambwiye ati ntiwite kuri abo banebwe bakunda ibiryo n'amafaranga gusa bya Amerika n'ibiki badatinya ijisho ry'Imana nimbugi ugiye kuvuga ubutumwa genda uvuga ubutumwa nurangiza usubira iwanyu utahe dufite abakozi b'Imana benshi baheze za Amerika kandi bagiye ngo bagiye kuvuga ubutumwa ngo bashike ibintu birahinduka ngo kameme ngo nanaje hari ibibazo byahe we wanditse recommendation yivuga butumwa bigeze kwandika abantu muri ya Serige nakoreraga ibujumbura njya gusanga abakozi imana benshi tubana muri uwo mugi hafi ya bose benshi utari umurundi wese wakoreraga benshi bari muri ya Serige bari yandikishije eh bakazaguma benyegeza utudosiye ngo two kugiye ngo amane kabize ngo se ngo dosigeze dosiye yo kujya he ngo kujya Amerika kugeza ubwo naje gusanga sangana nje muntu utarakandagira muje ya Serige kuva mvutse sindayikandagira bakambira ngo basimba bigize ngo jyana abana bawe hari nabo tuvukana bigeze nsanga bibye abananje bo bashaka ngo ya Serige ibandika abantu benshi zibahemba ibiryo byinshi sanga bajyanye abananje bakubisemo narabwiye mushaka bo musubizamo munguriremo mw'abana banyu wenda ushaka bazajya hanze bagiye kugira gute nimba Imana ibashaka hano ibabaha niba ashaka Amerika izabatwareyo batiriwe banyura mu makorose n'ibintu bidasobanutse nge nemera ko kubaho Imana yashatse ariho heza kurenza ahandi kubaho mu bushake bw'Imana nicyo nemera kurusha ibindi iyo bivuze gucyara bazashaka kuntera amabuye cyane mu mafamiye n'abandi ngo baracanganye ngo abandi bajyanze ngo kandi ufite amahirwe kujyanze se n'amahirwe nyabake nayahe mahirwe arimo ko nasanze amahirwe yose abaho Imana yarashize muri Yesu gusa hirya ya Yesu ayandi mahirwe uzayajyana hehe hari umuntu umwe by'ukuri ni inshuti yanjye yigeze kunsaba cyane nsengera ibyacu bijemo tujye hanze n'umuryango n'abana twe abakozi b'Imana se icyo umuntu yizera n'icyo umusengera mukubiseho ibiganza turasenga ibintu bene ibyo ubu baragiye niyo bibereye ariko igitangaza twaravuganye mu mwaka ushize nyimba atari ibiri arambwira ngo ntako wamfasha uburyo abana banjye bose bagaruka mukabashakira aho baba ngasigarana nyina gusa dukora twatubereza amafaranga bakabiyo ati bose baratunaniye ntibakijyana mu ishuri urumogi bararuma uranyumvira uzajya Imana gushaka gusa niyo haruta ahandi naho ibindi byo rwose biba ari ibindi rwose nikwishimira Amerika Imana ishimwe Iburaya Imana ishimwe nikwishimira Afrika sawa Imana ishimwe nge nuko nemera kugeza isa nubwo boza ngo banterure banjyane Amerika bakazana indege yabo nukuri kose sinajya kubayo sinajyayo keretse nteruwe na Kristo ariwe nagenda rwose ariko ibibindi by'abantu amarari na maraha y'isi n'ibiki iraha yo muri Yesu yarambagije tuvuge ngo haleluya piano yawe kitavuga ngo haleluya sha ndasiga ngo urambitse ibirenge naho ibiganza byo ntibyo gushoma hari ndirimbo naririmbye uwanyimika nkaba umwami w'ishanga rinini rite bimbata icyaha cyose sinabikunda ahubwo niragije Yesu mukunzi wanjye sinjita kubiri mu isi Yesu aranyuze anyohera cyane ntabuka iburyo hangawe ni mwiza n'uw'igikundiro cyinshi cyane
ahumura neza kurusha ibirabyo byose na buri kise mufite wandangirije tumukomera amashi Yesu n'umwami ndavuze ngo haleluya Yesu we Jemfisemo Yesu Muru tishisi yose Ando tirama faranga Changu inzahabu Jengundu wabamge Muru tishana matungo Ando tirana masambu Na mazumeza Komeresa amashara biruta ndavuze ngo arabiruta arabiruta Kristo arabiruta ibyiza bigira igihe bigashira ariko we ni mwiza ubuhorana kandi azabuhorana Navutse arabagabo bakomeye mwisi baryoheye isi Hari umwe batubwiraga muri Zaire ngo agira inzu badolite ngo yuzu inzu bakoze inza habo bazigira nk'amatafari azirunda inziruzuro ariko yarapfuye abura bamushingura ibyo binonko byagiye he naho Kristo turi kumwe mpagase turi kumwe nicaye turi kumwe ndyamye Ni nafa dukomezanye. Na ibintu urabyegeranya ukabisigira abandi. Mbabwira ikindi kindi abantu batazi. Mbwira uko yegerenga bafite amazu meza bose. Batangire bipange kumenya abo bayasigira. Abafite indege n'amamodoka meza. Batangire bashakisha abo bazabisigira. Kuko nta ubijyana ni Salomo wabyanditse mu bwirize ngo umuntu arunda ibyiza byinshi ngo byamara ngo bikazarya ubuhungu butigeze bubiruhira kandi bukabiryana abafite ibisazi kubera ko butabiruhiye itunga ridasigara ni Kristo wenyine turi kumwe hose Hari n'indirimbo naririmbye kera Niki cyo ntandukanya na Yesu N'urupfu cyangwa imibabaro Naho nagera ndetse mu rupfu Nzabana na Yesu Tumukomera amashyi ababyemera Kristo Utundu tatu narimvuze gusenga gukiranuka kubikoresha umwete ubushize narabivuze sinzi nimba ari fosco ya nimba tari mu giproso kwa barutayisire mbona abantu bagakase kasirikiye ndavuga toke ni mugakwize nta kibazo naye navuze ati mwabantu mwe gukizwa n'ugukabya gusenga n'ugukabya kwizera n'ugukabya kuvuga ubutumwa n'ugukabya byose kujya no mu ijuru ni ugukabya ntabyo kujenjeka ni umwete umwete ni ugukabya impamvu benshi bitabagiraho umusaruro ni uko batabikabije ariko ababikabije bose nabyo byarakabije kubagiraho ingaruka aha cyambere yavuze ngo ni iki ni umwete n'ugusenga n'ugukiranuka n'umwete yandi n'ukuvuga ngo nimba wiyemeje gusenga senga nkugira gute kusenga bya nyuma byo gupfa Yesu yaravuze ngo musenge kugira ngo mutagwa mu mosha Pawulo ngo ajya kubyandikira ngo musenge ubuda bibireye ikirundi kuko nari nyigira nkiba mu Burundi ikavuga ngo musenge ubutitsa uko muhumeka ariko musenga yani no kuvuga ngo nukoropa nuzajya gukoropa ukoropa usenga uvuga ngo mwami Yesu we ukumpa inkoropa ino nzu bariko mwuka wera inkoropa we
nukaranga ibishimbo n'amafiriti uvuye ngo mwami Yesu ukumbi karanze bitaye mu mavuta icampa nanjye ukanta mu mavuta y'umwuka wera niko gusenga ubudasiba niko gusenga ubutitsa nutwara imodoka uvuge tukumpaye nyikaza uku nyikoze bari kuntwara mwuka we uku ntwaye imodoka ntwara gutya umuntu w'umuhanga gusenga ibihe bye byose nuko asenga akandu kose akoze ahita abwira mwuka ngo nawe nkora uko ukundi gufuriye imyenda icyampa akaba ari kw'amaraso ya Yesu amfura ukumpaye nkora ya madose icyampa ijuru rikankoraho amadose yo mu mwuka aho uzamenye ko ikirere wagifashe ariko bijya abantu bavangoye ngo ndacyari ko nkora upfango ndasenga nabirangije yabirangiza akajya kumesa ayiwe nindangiza kumesa ndabona gusenga yo akajya guteka ayiwe nibisha ibishimbo kandi biza binatinda sibyo nibisha ndasenga ubwo suracyasenze ryari bwira umwami Yesu ngo ubibishimbo kubiri gutogota naba ari kumuka togota munda yanjye nimuvuge ngo haleluya nutera imodoka wongera vitesi bwira mwuka ngo bari kunyongera imbaraga niho honyine uzasanga wasenze neza kandi ibihe byose gusenga ni ikintu gihindura ubuzima bw'abantu ndabizi njyewe kugira ngo nuzure umwuka impano zinzemo narasenze ayo mu rusengero aranga senga ayo mu cumba aranga njya mu maomba aranga habaga indi nzu y'abashitsi urubunga njya yo biranga njya mu butayu n'abayumbe bajya bimiriro bagurukaga bakuzuzwa tutaragera mu ishamba tugiye gusengeramo twasengeraga mu ishamba ribi cyane rinini bapfa kurirangiza ariko naratangaye n'abanyamwuka bapfa kurirangiza gusa bagahita bavuga ku ndimi bose kubera ko bakumbuye kugera mu butayu buzuzwa njyewe nkayo bigwi babaye uko musaze mute ko musaze tutaranagerayo ubu se nitugera biragera gute twagerayo tukajya kwinjira mu butayu deja banditse amandiko bahaye bari guhanura bose hanyuma bageraho bakavuga ngo twiruke ngo kumwuka ayoboye umuntu bakiruka njyewe nkabura uko nyoboye ngasigara nicaye ubu se ndapfa kwiruka nta kintu numvise vraiment ngasigaraho kandi nirukaga baransiga ni ahandi boti bakiye biruka saya maguru ari kwiruka bafite izindi mbaraga ntazi umunsi wa mbere bigenda gutyo ikindi gihe turagaruka bigenda gutyo ubwa gatatu ndavuga ngo sinzongera kugarukana n'aba bantu mu butayu aba bahita bakurura connection bagafunga ikirere n'Imana ntizinamenya ko naje no nzagenda njyenyine batagiye ibabure kugeza ubwo izanyumva nuko nagiye umunsi wa mbere mu butayu njyenyine uwa kabiri nta kuka nta mbaraga ariko umuntu gusenga nta mwuka uzuru havuba inzara igasara ukazamva no mu nda ko haratogota ikaru ikava mu nda ikajya mu mavi ntimuzamuyumva ikaru ikava mu mavi none gaca umugongo ukayura hano hakaruhaka kurya ndavuga ati bi none bibaye gute ndavuga ati aho kuva nta mwuka mpaye ndahagwa si nta utambaye umwuka umunsi wa gatatu umunsi wa kane wa gatanu mu ijoro hagati none teka ntore igitabo c'indirimbo ntoye indirimbo ndaririmba yo mu gitabo iba mu ndirimbo nasohoye kera kubera ko ariyo yanyinjije muri icyo kirere c'umwuka mana nguko wafasha basogoko ni muri iyo njyana nayiririmbyemo natwe nikuzadufana mu myaka iri imbere nuko nibyo sinzi ahantu nageze ngo ngere ku gitero kimwe sinashaka kwikontorora sanga narize birarenga amarira arakama none haza ibindi bintu ururimi rurafatwa numva ntangiye kuvuga ibintu ndebagura none ubwenge bwagaruka atayiwe nasaze muri rya shamba we abazimu ba ariko nikoraho nkumva saba abazimu ndi muzima ibise ni ibiki bibayeho
nuko ururimi ruvuze biravuze biravuze ngo bigeraho biraruha birarenga nyuma y'ururimi numva ijwi ritangira kunganiriza mwana wanjye ndakwishimiye kandi ngiye kuzakorana nawe aha itangiye kumbwira nutahuvuya ukigeri wanyu tusuhuza abantu utaragera kwa muramu wawe ubanze umusengere yatewe n'imyuka ifungura ubyaha n'umusengere ukamurambika ikiganza bizamera ukunuku benuko iravuze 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 nzagukoresha mu mahanga mu bihugu nguhaye impano zanjye naho byatangiriye kuririmba byatoboke muri iyo ndirimbo nubwo byari bisanze biri iwacu papa aririmba na mama kumva umwuka wera nganiriza bitangiriye aho kumva ururimi aho hanyuma none hambwiye no gusengera abarwayi nuwo nigiyeho bwa mbere ni muramu wanjye nigiyeho niko mutayeri yaje kwiga kudoda hera kuye ni munanira yiwipfa benuko niwe nahereyeho umunsi ugira gatandatu nimba ari kwa karindwi natashe nzamukagoro baho batambona ndakatakata batansuhuza ngo ntarasuza undi muntu ariwe mbanza gusengera ninjiriwe sanga ararembye ari mu gitanda ndamubwira ateguka ndagukeneye ati ndababaye ntibishoboka ati gerageza simva hano niwe uzanye yumva nashyizemo imbaraga nyinshi ariko we ntiyanyemeraga ko ndi umunyamasengesho ko yaranzi mu tuntu tudashobotse abandi buzuye umwuka ntawongira hano umuntu wikundiraga umupira gukina umupira tukarwana n'abazayirwa gusa mbese ibyo gusenga ntabyo nyemeramo ndamuhata araruharemera arabyuka mfata ukuboko arapfuka hasi tigiye kugusengera wewe unsengera ndagusengera mvuye mu butayu numvise ko ngomba kugusengera wewe mu butayu ndi n'ukuri yanga kubyemera ngo yenge kwemera mfite ndasenga kubera nziwe ko akirirwe kandi agira umwuka ntiyanga umuntu usenga n'insenga nawe arahita ceceka ndasenga ibyo guharira birashira atega amatwi aranyumva senzi rya mbere senzi rya kabiri ngo nange ndabata umwuka w'uwite kuri muri njye numanuka utwika abazimu bamufashe bafunze ibyo byose ngo mvuge gutyo yikubita hasi araraba ubwenge buragiye mukanya ndavuga ngo ubwenge nibugaruke abazimu bashe reka dayimoni zisare zitangire kuvuza induru twavuye hehe twoherejwe kugira gute kunigura urubyaro rwe no kurumira ibiki na biki kandi turimo dayimoni y'inzoka ahita atangira kwihotora nk'inzoka nibwo bwa mbere mbibonye mu buzima none navuga ngo mu izina rye bikavuga ngo tubise turi igitero niba ari magana ngahe turimo n'inzoka sinabuze iyo kwirwa ubwoba burankubise ndiruka ntarwo ndiho ibi bintu bitankubitira ahangaha ndirutse ngo ngere nk'hariya ubuse mutaye gute yapfuye ari hasi none mpagarara navuga ngo mu izina rya Yesu kavangura dutwitse tubise dusohoke ndagenda nkingura umuryango ati musohoke nakinguye musohoke ariko nihisha inyuma y'urugi nihisha inyuma y'urugi njyewe nari nzi ngo zisohokera mu muryango bakinguye mpita ndawukingura nihisha inyuma y'urugi nimusohoke nakinguye munyuraho njye nihisha ari inyuma ngo tubise ngibiki tiko zikaze nkabanza ngahunga ngasohoka reka mbabwire nicyo cyatumye nsuzugura ndi mu bantu nsuzugura satani mu buzima nzamara umwaka ndasengesha shitani imyaka icumi irashize mu rugo rwanjye ntawuza wirukana shitani mu nzu yanjye imyaka icumi nimba atari cumi n'umwe ntawuza wirukana shitani mu nzu yanjye kubera ko n'uwo munsi navuze satani uhunze njye n'ubwo bafite njye ubanza nkiruka ngasohoka ariko nagaruka navuga ngo mu izina rya Yesu ngo turahiye tugise gute benu uwari kureba ibintu byambayeho uwo munsi biratangaje gusa kugeza ubwo nakomeje nsakuriza inyuma y'urugi narwihishemo ngo nakinguye zisohoke naho we sinamwegera amaso ye yasohoye yose ari kuyazereza nk'inzoka ari kwihotora hasi sinshobora kumwegera we yabaye idayimoni mvuze ati noye ko mwatinze iyo mugiye aho mwavugiye mwe ngo tubise
hose nisesekayo ndisha ngo mpindukire kureba mbona rabyutse ari kunguse yari yatembagaye hasi cyane mwivu arakungusa ivumbi ngo arangize mbona rafukamye atega amaboko arasenga ararira ngo asenge ndamureba nge sinasubiye no gusenga ubu niwe cyangwa ni babazimu tangira kuza gahoro gahoro uko agenda asenga ngo numva amagambo ari kuvuga numva niwe numva yagarutse ndavuga ati uzikoriwe bya bindi bishobora kuba byagiye mbona kugaruka ndamwegera ndavuga dayimoni zimpunganye ubwoba ariko zigahunga izina rya Yesu navuze sha nzazitwika menye ko ntakigenda cazo nuwo muntu wa mbere nahereyeho bivuye hehe mu masengesho y'uburyo bwose yo kwiyahurira Imana twagezaho twadupfukama no mu ruzi nge napfukamye mu nzuzi ngo Imana izo mbaraga ndaruhandwara arimatisme inzara zanjye zaramaraso nuri hanze yashobora kuzibona umutuka amaraso ndabyimba hano hose ndabyimba n'amaguru hari igihe nananirwaga no kubyuka nakiriye mwivuga butuma umunsi ndara nabwirije mujyi wa Bujumbura bwa mbere njyo joro Imana yankije arimatisme narabwirije mbona abarwayi bari gukira abadayimoni bari gusohoka mu bantu mpagaze ku gatute singunda gusengera abantu bakoraho mwuka natabakoraho bimenye sagatuza ndagafite se karibu bashobore ndebye abantu ko bakize ngo ntahe sinariye ushobora gukiza abantu bingana kuriya ngewe naraboze ndakandagira inzara namara sandose arabyimbye amaguru arabyimbye ntav sinshobora gukomeza ubu butumwa muri iki gihugu mfite iyi ndwara nyigenda nagucya ngo bishoboka murangize gusenga ndaryama n'umujinya mwinshi ntanariye saa munani sinziriye mbona ko hinjira hakingura umuganga w'umudokotera arinjira n'amakanzu yera aranyinjirana ngo ashike arambwira ngo rambura amaguru neza ndayarambura n'amaboko azana inkota afite n'amapamba n'imikasi yasatuye hano yitsa muri riya no asatura hano yitsa hariya asatura gutya akuramo umutsi akawusatura akamura amaraso yose yamena hasi arakamura ayamena hasi ngo arangize hose aradoda ashiraho band ngo arangize arantwikira arambwira ngo ke ntiwishaganye utegereze kuko ndi umudokiteri ndangije gukora operation nuko ngo nitere hejuru ayiwe nibiki ayiwe byambayeho habe no kwishaganya nama ngo umuku nzi ngo nabazwe mfite ibikomeri ahantu hose n'amabande sinishaganya mu gitanda meze uku tangira guhina akaboko gahoro gahoro ngo numva akaboko ntikari kubabaza I kwa kaboko katababaza ntibakabaze ndakazamura nkanda kuri mire natsitara rihari kugira ngo ndebe ndeguka amaguru nkurayishuka gahoro gahoro ngo bande ziriho ngo nkure uzanga ndabandiriho nduko narimeze ndongera nikahasi ndaryama mu gatondo mbyutse kare ngo mbyuke numva handyaga hose tahari kundya ngo ndeba amaguru hari habyimbye hose nsanga nta namwe habyimbye inzara sanga zirera n'umweru umutuku wose wavuyemo ahari habyimbye hose haranye kuhera iryo joro kugeza isaha mpagaza ntiyongeye kugaruka sinacibuka ngo menye ngo byari ibiki byamfatiye muri ayo mazi twapfukamagamo akonje nkayo inzuzi zo muri zayi hakuriya kwa frigo tugapfukamamo tugera ngo Imana itwiyereke nigeze kujyana nayo bakobwa nka 40 ndabona ni mutuzura umwuka mugweyo dusengana na umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu buzura umwuka bandika mandiko bose uko bangana abandi barahanura bagira gute bibagirwa ibyo gutaha iminsi itatu twongeraho iyindi nga y'ibirindwi nta n'amazi dusoma ngo tugere mu rugo kubera inzara nyinshi umukobwa yabona ubugara kama yora ubugara gaterera ngo aramira bukanga kunyura aha
bamwe bagaturika bakarira imihogo igakomereka ndibuka ababyeyi bose baza kunda yakabangwa abana bacu twiciye wowe byari bisazi bitagatifu ibyari byororo ariko buzu uyu mwuka wera nari mvuze iki aka kandi ko gusenga gusenga n'ugukabya no kubishira mu mwete kubikora biri seriye hamwe ubwira imana kumvura senga ntabyo kujenjeka ntabyo gukina birimo bikore nk'umwuga wa ronse ubikore nk'ikintu kizatanga umusaruro ukomeye usenga kwansindiye imyuka mibi y'abazimu bateraga urugo rwanjye ngo yaraduhungabanyije abarozi bose bakarere bagateranira ku ndoga ngo bananire batangira madamu yasohoka hanze kugaruka tukamurengeza binaniranye utwa n'umwana uriya mukobwa wanjye mukuru ya uriya yarakubititse arapfa kugeza u Rwanda bose bamuhebye njya mu butayu n'abasaza babiri n'Imana yavuga ngo nimugende mfate bibiliya muyimurambikeho akabebe kameza abiri mufate inkoni y'uwo musaza muyimurambikeho gukigororotse bibiliya muyimutambikeho nimurangiza musenge ibyo bamukozeho biraba bifuye twamaze kubikora gutyo gahita kareguka kararira nyina ngagahibera ikaronka n'uwo munsi aheruka kurwara kugeza none ariko byaduhesheje imbaraga kugera ku rwego mbwira abarozi nta murozi tuzongera guhangana ntawe nshaka keretse ari ushaka gupfa cyangwa kwikoraho bihita biraba biremera kuvuga kugeza none ijwi ituma nabwiye mu rugo rwanjye nabwiye madamu n'abana bose muzasengera abazimuhanze ariko muri iyi nzu muzaba mubabeshe no kuri kose kwirukana shitani hano muzamuyibeshe ntayihari nzabibigisha ikindi gihe uburyo bakizwa bakunda kwirukana shitani ntawe bakamubeshera cyangwa byaba ngombwa bagahamagara urugamba barara barwana ntarwari ruhari mukubiti yahari iyo adahari ntawe mvuga kuko mba mubesheye ariko bakizwa cyane zano ba Pentecote bo barabigize nka style yo gusenga nziza y'abanyamwuka burakantu kose bari shitani ndakubita shitani arabazantura ngo njye kubasengera akamva ngo twatangira gusenga umva ngo no muri koridoro ngo uhanyure kumva kera tangi ngo mwabazimu yo muri koridoro ariko no abazimu sanye bagiye muri koridoro kugira gute yajya muri salama ngo abazimu muri salama ngo abazimu ngo muri dushe abazi bafite ibyuya se ko naherutse batagira ibyuya ntumenye ko iyo ubikoze ntaba hari rimwe na rimwe abahamagaye intambara ararwana nayo ko benshi arambwira ngo ni gute mba ndara nasenze ngo ariko ngo namara gusenga ngo akaba ariho ndwana ngo rimyuka mibi urareka kandi wayihamagaye nta yari ihari ibanga rya nyuma n'itsinda abazimu birarangira nuko nabwiye mu rugo tuzaza turamya tuvuga icyubahiro tumanure presence y'Imana muri iyi nzu ubwiza bw'Imana niburemera muri iyi nzu nta dayimoni izahinjira nta n'umurozi uzahakandagira byageze igihe basigara baza bamwe ngasenga abantu nibaza bafatwe bananirwe kuhava hari wigeze kunanirwa kuhava turamusanga no tumufashe byagendekeye gute unari natumwe hano kubaroga ariko byananyanye byakugendeye gute ngo umunsi wa mbere naraje nsanga ngo akazukanye ngo kari mu nyanja hagati tubura inzira n'ibiraro birabura none ngo ndebe iwanjye nsanga nta n'ikiziba kihaba ariko ngo bahasanze inzu iri mu nyanja ngo bagaruke ubwa kabiri ngo basanga ngo haryamye imbwa zibirimo imbere indi nyuma ngo bari babiri ngo imbwa zireshoko ngo zari zibahitanye nta n'injangwe nari mfite mu rugo undi munsi ngo bagerageza arabati none intare yari itumaze iyo ntare yavuye nta n'imbeba nza mbona hano ariko ngahita menya icyo bavuze icyo ari cyo imana ikoresha icyo ishaka gushyiraho uburinzi ku bana b'imana ishaka kubarinda navuze ati rwose tujye turamya tuvuge ubukuru bw'imana no gukomera gukomera n'imbaraga n'ibya yesu cyubahiro no kunesha nabyo nibye tangiriro n'iherezo niyibitegeka
arakomeye igiteye ubwoba cyanijoro tikizantera ubwoba yaramfashe maza mpindura ibirimi by'umuriro ubunyenda twika ngasenya kubw'izina rya Yesu arakomeye ababyemera ni mukoma amashyi ko ariko ay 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 Yesu naho nababwiye gusa tujye tumanura ubwiza nubwo ntangarira abakizwa bamara kumanura ubwiza bakamva presence y'Imana naho masengero bijya bintangaza hano ni mumara gukomera ko ndabona muri gukataza benuko kurikije ibyo mbabonaho mu isi y'umwuka ndabona hano hakomeye cyane hazajya abantu bagahagarara hariya kuko mwuka mfite mbona abantu bahagaze hariya hari imodoka kugira ngo barebe bakurikira amateraniro hariya hari imodoka bikazatuma mwimuka mukava hano mugashaka ahandi hantu hanini naho ndahabona ariko sindamenya ngo ni icyerekezo sindagitora uko umwami agenda bazamura bakomeza muzazamure kuramya Imana no kumenya ubwinshi bw'imbaraga zayo ariko kumenya imbaraga za Satani zigenda zishira ziba ubusa usanga benshi bazamuka mu gusenga bakazamukana imyuka kurusha kuzamukana umwuka hari abajya mu materano bagahimbaza bakavuga ngo ubwiza bw'Imana ngo bwuzuye ahantu barangiza kuvuga gutyo ukumva atangira ngo turakubita imizimu ngo turakubita ngo ibiki ngo turakubita bavuye he muri bwa bwiza bwuzuye inzu iyo ubwiza njye bwamanutse kumva igitinyiro cyayo kirahari ta Satani njya mvuga nta n'abarozi mvuga ubwo busabusa simba nk'ibuvuze mu buryo nabyitoze mbitoza nabi wanje gusenga kugeza ubwo muzaruha mukibagirwa shitani mu kanwa kanyu uwiteka agasigara wenyine Satani mana yanjye niyo uri umusenzi cyane ariko iyo umuvuga cyane icara kigukundira aravuga ati kameme nubwo ntamushobora ariko ndacyamukundira kwajya mvuga biri muri acte yo kumuramya uzareba amasengesho y'abakizwa ashaka gusenga akavuga Yesu inshuro 70 akavuga shitani inshuro 62 saba kandida bagiye kunganya amajwi si Biden na Trump ntibari hafi aho ariko ndebera umuntu usenga akabona kubaho kw'Imana akibagirwa ko shitani ibaho mu buryo shitani nayo isigara yibaza ese uri yawe kuko atajya mvuga nta kinibuka ko mbaho iwanjye imyaka 10 irashize irengaho ntawe ujya uvuga shitani mu rugo rwanjye kandi kuva iyo myaka yose nta kimenyetso cya shitani twongeye kumva mu rugo rwacu nta kibaho wowe abantu muricaye mugiye kuririmba kuramya Imana mu rugo mu rugo iwanyu mushaka kujya kuryama negere intebe yawe zanyibimazi ryama shime kuririmbiri ndirimbo nsha z'amashimwe n'icyubahiro ni wowe ubereye gushimwa wowe waremye isi n'ijuru ntiwakira icyubahiro wowe muhanyi w'ubugingo uri indirimbo yanjye mu mababa yawe niyo nshaka kwibera mu bihe nsobaho z'amashima wowe tumukomera amashyi yo hejuru lelalalala mfariga ngahe ndebera umuntu urangije kuramya avuze ibyo bintu yarangiza agatangira ngo toka shitani ngo gira tu shitani avuye he gute avuye negereye intebe y'Imana
nzanye ibimazi by'amashimwe mu mababa yawe ariho nibe none mu mababa y'Imana usanzeyo na shitani bahuriyeyo nayo gute mu mababa y'Uwiteka nicyo gituma nanditse igitabo ngo ukuri kubohora kumenya ukuri kubohora abantu shingiye ku ijambo Yesu yavuze ngo nimumenye ukuri ukuri niko kuzaba batura ibi byinshi mvuga biba biriyo biba birimo uburyo ukira abo bazimu uburyo ukira ibyo bintu bakibagirana mu mutwe no mu mubiri no mu rugo bakibagirana kubera ko Kristo yari imye hose yarahafashe njye niyo ngereza ngenda mbwira Uwiteka namwira ngo sinkita umubiri wanjye ko ari umubiri wanjye nkwita ko ari urusengero rw'Imana iba niko Paul yanditse mu Bakorinto kimuzi ko umubiri yanjye ari insengero rw'Imana ihoraho none se niba rusengero rwahaye ruravogerwa nande nyirarwa rwicayemo kugira umubiri wawe no kumva ko ari uwawe ibyo bituma bigutera ariko Kristo iyo yarwifatiye ntawavogera inzu ye cyo gituma Yesu yavuze ngo inzu yanjye iyi nzu yanjye izitwa inzu yo gusengeramo yavugaga umubiri akoko gusenga ndetse mukabye gusenga ni umuntu wese ushaka impinduka no guhagarika imvura no kumanura umuriro agomba kuba mu expert yo gusenga ntajenje kandi abikinisha abifata nk'ikintu kiri mu bikomeye bigezweho gusenga kwe nta guhararuka gusenga nta birambirwa gusenga nta bicokora gusenga nta binegrija abizi k'intwaro ishobora gukoraho izindi zananiwe nubundi tumva ngo abarusiya bafite intwaro zikomeye n'abanyamerika basigaye bazipimanira Ukraine n'ibiki ariko sindumva igihugu gifite intwaro zishobora kurasa intwaro zabo zikageraho Imana yicaye igahaguruka nta gihugu ndumva kirasa ngo twumve ngo cagombarize ngo mu birindiro bya shitani ngo none abazimu batatanye intwaro niyo bazirasa ubuzimu bwose buraza bukazicara ku minwa bukazicaraho bakazirasa buhari kugira ngo bongere imijinya ntacyo bibabwiye ariko uzazana umwana w'umuhungu uzi gusenga apfuka amasenge akubita kompora imwe gusa y'isengesho ivi hasi isengesho rikaba rihagurukije Imana mu ijuru rikagerayo Daniyeli ntiyasenze ijuru rikuzura umwotsi Imana igatuma marayika ngo ngende umubwire ngo arekere gutyo umwotsi uratumaze ubu muteye igipindi umubwire ngo mu ijuru baragukunda nihaba aretse gusenga numara umubwire ko yasubijwe kare ahubwo ibisubizo ari byo byatinze mu nzira numara mwe intervene murebe uko bimugeraho vuba adasubira gusenga kuko amasengesho ye imibavu y'umwotsi iratumaze gusenga mwana w'umukobwa ashobora gupfukama agasenga ibirindiro bya satani akabitatanya ijoro rimwe umwe gusa rekomana no mugisha ukomeye komenya Yesu no mugisha ukomeye no mugisha ukomeye komenya numugisha ukomeye komenya Yesu abamumenye niba muhamashe Kristo we reka mvuge icya kabiri cya gatatu nsozi icya kabiri yavuze gukiranuka gusenga kudashingiye ku gukiranuka ni ngo kwambara ibyatsi ugiye kurwana n'abafite imiriro gusenga kutari kutambaye gukiranuka niko kwambara ibyatsi n'amashashe ugiye kurwana n'abafite umuriro baragutwika gusenga kumukiranutse ngo kugira umumaro mwinshi umukiranutse bibiliya nyirizivanga umukiranutse ngo azashisha nk'umu
nk'umukindo, umukindo uzubyibuha hasi ariko ntuzamuke, ngo bazashisha nk'umu bivuze ngo bazaguka hano ku isi, bazaguka, bazamenywa, bazatera imbere, bazakomera. Ngo arangiza aravuga ngo ariko bazashirwa hejuru nk'umwerezi, ntuzubyibuha habe na gato, ariko uzuzamuka ukaruta ibiti byose bibaho. Yani bivuga ngo muzazamuka musumba abagabo n'abagore, ijwi ryanyu rigera imbere y'intebe y'Imana, hanyuma ibahindura abadasanzwe. Umukiranutsi ngo umukozeho abakoze mu mbo n'ijisho. Imana ishobora kwirengagiza ibindi ariko ntiyari kwirengagiza umukiranutsi ngo arenganireba. Nicyo gituma babataye mu muriro iwubatangamo, ngo babate mu rwobo rw'intare izibatangamo. Kubera iki? Umukiranutsi mpari ntibishoboka. Ubu nyine abakizwa bafite amakosa. Abakizwa bose ku isi bongereye vitesi yo gusenga n'uduterane n'ibiki bintu bene ibyo, ariko bagabanya gukiranuka ku rwego rutangaje. Yaba uko basengaga, yaba ari bagabanyije gusenga, njyewe nibyo nemera ngo bazamure gukiranuka no kubaha Imana, ngo barebe ibitangaza bibabamo. Imana ntizi ikorera ibintu ngo nuko mwayihasa amagambo, ariko Imana izi ikorera kubera ubusabane mufitanye. Umukiranutsi atarasenga izi musaba gusenga. Yabwiye Yeremiya ariko wansabye, wampamagaye nkagira icyo nguha wa mugabo, koko mbuzi iyo mbishira, tabaza ndagutabara, nkwereke n'ibindi bikomeye, nabuze uwo mbyereka. Kugeza ubwo Imana isigara yibutsa umuntu kuyisenga ngo ari imuha, ariko ni ukubera ko ari umukiranutsi. Kugira ngo Imana iduhe izo mbaraga muri icyo gihe, Mana yanjye twarakiranutse turadushiramo ubupfu. Ndibuka nazaga nihana karindwi ku munsi, mbyutse saa tatu, saa sita, sangahe karindwi. Uwo duhuye wese nzi ko ari umudiyakoni n'umwarimu n'ibiki, ngomba gupfuka mbanza uhagarara umbabarire, na nihana gaseka gusa none se ko nta byawe ufite. Abamwe akambwira ati ahubwo ninjye bari kukwihanaho, ko numva aribyo ufite byinshi kuri wowe. Ibintu bene ibyo mu buryo wirinda wirinda birenze urugero. Namaze imyaka ibiri y'agakiza nta mukobwa n'umwe nshobora gusuhuza. Numvaga ko ari kibyaha kuba njye suhuza umukobwa. Imyaka ibiri yashize ntawe suhuje. Cya kabiri, nagize amagambo make ku buryo umunsi wiramenya amagambo navuze biraruha biramfata, nsanga amagambo yaranshiranye no mu rugo wanjye muzajya kubabaza. Buriya ntayungira nsa mvuga ntegeze mu rusengero no baraza hano nimutampagarika ndaha baraza n'ubundi, ariko nsohoke hano hanze aha nigendeye ntayungira pe. Mushobora kwira mvuze nkangaha. Yarakamye araruha arashira, kubera ko simvuga ibyo ntazi, simfe kuvuga gusa nkayakontorora yo mvuga. Ubwo buzima twabubayemo amaze Imana iratwishe ikagusukaho impano nk'imvura ihayi kugwaho. Nyibuka ibujumbura nza ngasiga ishati yanjye y'ibubu nayisiga mu cyumba cy'amasengesho, ngasanga abagore bazanye abana babo bakayirwa bayibambika we, bazanye abakobwa b'inkumi bakayibashogekamo we, kandi bamara bagatahana ubuhamya ngo bahise bakira bagakira ibitangaza bikaba. Abarwaye amaso, abarwaye imitwe, abarwaye ibiki ibintu, abarwaye abadayimoni we bayimukozamo ikamutwika kugeza abazimu bamuvuyemo bakayimufatiramo. Icyo gihe Bujumbura nari umukozi ngasengera abantu umujyi wose barabaramenya, batabyarabuze umujyi baramenya, ageze gute ngashakwa n'abantu biraruha nkagira ngo n'abandi bakozi b'Imana baribagiranye. Ariko igitangaza bakazana amafaranga, uzanye ifaranga wese akazisubira nayo, muzane amafaranga ndi umufumu njyewe. Bari baramenyereye ngo ugiye mu bakozi b'Imana wese ugiye ngo bamusengere agenda yitwaje igipfunyika cy'amafaranga, ndabwira ati njyewe sindi umufumu, amafaranga muyasubirane iwanyu. Bamwe yasubiraga barira, nimba ushaka njyewe kumpesha umugisha bizakuzane, kandi utanzaniye habe n'umutwaro umwe, duseke gusa tuganire uzane ayo mafaranga
uzane nimba ari iki uyampa ari cyo kikuzanye utaje ngo gusengere ariko abaje ngo mbasengere nimuzana amafaranga swate murayasubiza cyangwa mbasubize yo umugi wose urabimenye ngo ri wa wundi wanga amafaranga reka abantu bakiri bitangaza bibe iyo usigaye usenga ufite target yo gutegereza ngo abo nsengera baraza bitwaje udufaranga icyo gedeje ugira ikibazo usigara ubabona mu inoti zije icyo gihe dimension y'umwuka ntuyijyamo neza uko wari kuyijyamo basengere nk'ugiye kubafasha nk'uko Yesu yari kubafasha ntacyo batezemo kuba afite impuhwe gusa Imana nizagira iki bakorera bazagarurwe n'ikindi gihe no guhesha umugisha umukozi w'Imana batazanye ibyifuzo byatumye ngira ubukene buteye isoni n'isesemi kuva mbayeho madamu yahise ansangayo n'abana basanga nuko nimereye jipe zigaparika nka 60 iwacu habaga icumba cy'amasengesho tugasengera bagasubirayo kandi bose bashakaga bamwe yaje bayazanye bakayasubiranayo tukaba twoburara kandi umukire kazi yagezanye nk'ibihumbi 100 ngaha akabisubiranayo turakubitwa na krizi itabaho ngo bucimana yambwiye ati ubwo wihanganiye ibi ni aho nzabiguhera bizamenyekana ko wakoreye Imana ishobora byose mbwira ukwereke ngo gukiranuka gushira ishanga hejuru gukiranuka gukiranirwa kurarimara icyanyuma ni kiriya yavuze gushira mu mwete nabivuze gusenga kumukiranutsi kugira umumaro iyasenganye umwete nico cyanyu nimo zajya mwumva ko ari amateraniro bishire mu mwete ukora ibishoboka uterana niwumva no gusenga sengana umwete niwe uvuga ngo tugiye gutura tura nyine nk'uwabigambiriye nyewe nanga namatura bakizwa cyo ndabwira pase dukorana ariko mwaretse ku kwezi nti duture abakristo bareke gutura ndese kubereke kuzo bona batura nabi bapfa gutura ko mubivuze tibaba babitekerejeho nge kumva bene ndayanga niba se babitekerezaho abipangire kuko afangira kuja guha avuga ngo kucumweru nzatura babivugane nubwo bamenye ngo turatura bibiri cyangwa turatura igihumbi afandi bavuga ngo arabe ngo ture ayiwe bona ari nje wasigaye ntatuye ayiwe agapfa gukoramo agatangira gukomora bene tutwashanyutseho ducitseho ngo batabona ko yasigaye adatuye gutura kumwe kudashoboka iby'Imana no gukorana umwete kugiye kubikora bikore biri seri umere nk'ugiye guhereza umwami ndebera ninde waje guha president wa Republika agapfa gutwara utuntu gusa gutyo tu wamara ukwezi kose wayo ubihungura ubihuha ngo akavuka atajyaho kandi ukaba wabipanze neza ariko Kristo umwami w'abantu abantu barigendera gusa bamwe agatura ata mu buryo jo wanamuza ko yatuye ntiyibuke ko yanatuye gukorana umwete mu byo dukora kiri mu bintu byahinduye abera benshi bituma Imana ibahindura badasanzwe ibakoresha ibikomeye Eliya ntiyajenjeka yagira ikintu yerekeyeho yagendaga nk'igifaro mugira umwete mu byo mukora mugabanye imiteto n'imikino muzamura icubahiro c'Imana mwivu inyuma mumenye ko ibi bintu byari iby'abami n'abatoranijwe ariko igihe c'imperuka Imana yabigabiye abashaka bose ninde muri mwe ari wemereye kwicara muri iyi nzu adakomoka mu nzu y'abalewi igitangaza no kwa Ruben ntunavaye nubwo nabo batari bemewe cyane ariko Imana ubu yarakwemeye turabami n'ibikomangoma mu bwami uko byubaha niko bizakubahisha uko byitwaramo niko Imana izabigutwaramo nimuhagarare ku maguru yanyu dusenge tugiye kubwira Imana ngo Eliya yari umuntu umeze katwe ibyo yakoranye na Eliya nanjye yabikora amubambe ukira Apindurura
numugisha we numugisha ukomeye kumenya Yesu numugisha boko twinginga uwiteka data tugushimiye iminsi irindwi yo muri iyi nzu ikicumweru cy'abana b'imana bashaka mu maso hawe bashatse gukabya no gushyirayo umwete mu kugusenga ureba abana babo ureba imiryango yabo ureba ubuzima bwabo abadafite icyerekezo turafasura amayira n'imihanda ibajyana ku masezerano yabo abari mu butayu budafite izina niba bukurwemo n'ikiganza cy'Uwiteka amariba y'ibyishimo simbura amarira yabo ubavubira imvura yitumba n'iy'umuhindo kandi igwe ku rugero rushitse tenda miujiza Yesu tenda miujiza Yesu kora ku bana bawe ubagirire neza ubereke mu maso hawe ubereke kwera kwawe ubagirire neza ubavubira imvura y'ubwiza lela mfonega lela kaya mana sezereye igisuzuguriro kimaze iminsi ku bana b'Imana ubuzima bwo hasi butagira imbaraga turaburambiwe mu izina rya Yesu reka buri wese yisange mu mbaraga Eliya we ba Eliya nibazuke ba Eliya nibahaguruke ba Eliya nibahembuke ba Eliya nibazuke lela mfanega kubaho kuwiteka kuzura iyi nzu uzayikandagiramo wese muri iki gihe azahure n'Imana atigeze abona ukuboko kuwiteka kumukoreho ibikomeye atangarira Imana mu buzima tangarira Imana mu buzima utangaza abazakandagira muri iyi nzu ubahindura ibitangaza uhindura amateka yabo abari hasi ubazamure ndasengera abadukurikira bose imvura y'ubwiza bw'Imana ibagereho bafatwe n'imbaraga zo kubaho bagendererwe n'Imana ishobora byose lea rakamfaniga ah yes we ah yes ah yes lela kamfaniga rilele boya Lela kaya atuaga. Yes. Yes. Pamafuta mitabaza. Mami wange mbeba. Ugusa. Usambone rekure mami wanye tusa tumanitse amaboko yose twakira ubwiza bwawe icumero cy'Uwiteka niki mana ndamanura itorero wafuza ha revival y'abanyagikondo imeneka ha ndabona abantu baza nk'inka zinyote wa mazi ndabona imihanda yose ikinguka ngo baze ndabona ubwiza bwuzuriye inzu ndabona igihe cy'Uwiteka kiza ikaba ndo aho abantu batabasha kwikwirwamo reka bazasanga igitinyiro cy'Uwiteka cyuzuye inzu uzahagera zumve kubaho kw'Imana ku rwego rudasanzwe ndavuma indwara yose mu bantu b'Imana ndasenya ibitero byose bivugira muri bo ndacecekesha amajwi yose
yes, ah yes. Lelan fonega. Urimbaraga zacuraga kiza kacu. Tauhanye nawe gitarewe urahebuje. Urahebuje. Urahebuje, urahebuje. Shimwa kuri gukora imirimo ihambaye mu bantu bawe. Gushimiye ku bwiza bwawe bwuzuye inzu. Gushimiye kuri Imana iteye iteka abantu bayo. Gushimiye kuri Imana ihaguruka ijembe ry'agakiza ku bantu bayo. Gushimiye ko ibihe byiza bitangiye gutonyanga. Gushimiye ko imvura y'umuhindo yatangiye guhinda. Gushimiye ko abantu bagiye kubona amazi asendera. Datura umuriro w'iteka muri iki kibanza. Aha bazagikandagiramo bazabakandagiye mu kubaho kuwiteka kubohora ku mbaraga zikomeye. Data tugukomeye amashi kuri Imana muri twe. Yes. Sataya baba sekerere boya Yesu amashi.